None ukeneye iki? Mbabaye, mubwize ukuri. Si we mbaza. Waje kwivanga mu by'uyu muryango se mu buhe buryo? Erega warifashe uragenda ubwira Manzi ibya Beni, uriya muganga witwa Beni. Ibyo urabizi? Ntabwo uzi ko ari umuganga w'umuryango? Ntabyo uzi? Ese ubundi wabibwirwa n'iki? Urabise noneho. Ese ko tubona Suzanne akomeje kuba yahura n'ibizazane bikomeye cyane muri iyi ntambara irimo kuba yarurwanirira mama we Fabiola, ko tubona intambara akomeje kuba yarurwanirira mama we ikomeje kuba yamusiga ahaga, ese uratekereza uyu mugore ngo ni Mutoni araza kuba yamworohera, ko tubona akomeje kuba yamwiyama kwivanga mu by'uyu muryango, ko tubona akomeje kuba yamutanga imbere mu mpangu zose, ari kuba yapanga zo kuba yareba uburyo yarengera Fabiola kugira ngo nawe batazagira ikintu baba bamukoraho kibi, uratekereza azabishobora? Ese kuba Hirwa ari we wenyine urimo kuba yarwanirira Fabiola, utekereza ko bino bikorwa byose akomeje kuba byaba azabirwanya bigakunda? Ese ko tubona noneho Mutoni umugabo we akomeje kuba yamutesha umutwe nawe, ko tubona umugabo we akomeje kuba yamutera hano kwa Fabiola, uratekereza Fabiola namara kuba yamenya ko umugabo wa Mutoni arimo kuba yaza hano mu rugo iwabo, kandi tukaba tuzi neza ko uyu mugabo ijambo ari kuza avuga rya nyaryo ni rimwe, ni ryo kuba umwana we Hirwa yaramutaye akajana na nyina, ese uratekereza noneho kuba tuzi Hirwa kandi tukaba tuzi ko ari uwa Mutoni, Mutoni akaba yaraje hano mu rugo kwa Manzi bwo kugira ngo abe yamurya imitungo ze afite zose, abeshya ko uyu mwana Hirwa ari uwe, uratekereza atari bwo bwa nyuma? Noneho uratekereza ka Mutoni katajya kuba kashoboka? Ese urabona mu gihe uyu mugabo akomeje kuba yamugendaho, noneho bikazagira aho ahura na Hirwa ari kumwe n'abandi bantu, utekereza ko ka Mutoni kazaba kashobotse? Guys, muhaye ikaze. Niba aribwo bwa mbere waba wisanze hano kuri iyi channel, turagusaba kugira ngo dutere inkunga ko bakanda kuri buto subscribe, hajyamo ibiganiro byose bya filime yacu Tales of Love. Turagusaba kugira ngo ube watanga ibitekerezo, batubwira nawe ukuntu muri kwiyumva kuri filime yacu Tales of Love. Murabizi ko tubakunda kandi murabizi ko muri abantu b'intwari mu bikorwa byose dutegura umunsi ku munsi. Ese urabona Mutoni iyi mitungo ya Manzi azayitsindira? Ese ko tubona situation akomeza kuba yajyamo n'ikomeje kuba yaba mbi cyane, ko tubona ibibazo akomeje kuba yahura nabyo bikomeje kuba byamubera ihurizo rikomeye cyane, ndetse muri ibyo bibazo akomeje kuba yahura nabyo biri gutuma ataba yatsindira zino mitungo za Fabiola ndetse na Manzi, ko tuzi ko na Suzanne arimo, kubera ko ari we wamaze kuba wamenya ukuri, kubera ko ari we wamaze kuba wamenya uyu muganga icyo akora ndetse n'icyo yakoreraga Manzi mu gihe bari barwaye, uratekereza ko uyu Suzana iyi ntambara azayirwana ari umwe ayishobore? Ndagira mutange ibitekerezo, mumubwire namwe ukuntu muba muri kwiyumva kuri filime yacu Tales of Love. Utekereza ko umuntu witwa Suzana azakomeza kuba yarwanirira Fabiola bigakunda? Turabizi ko ubu ngubu tuvugana bamaze kuba bamuha agasopo ya nyuma yo kuba atongera kuba yivanga mu z'umuryango wa hano, kandi turabizi ko Suzana ikintu yiyemeje cya mbere ni ukuba yarwanirira Fabiola ku bintu ku bwiza, kubera ko yamaze kuba yabona ko Hirwa ari umwasama, adashaka kuba yarwanirira Fabiola ngo abe yumva ibibazo byo Fabiola ari guhura nabyo, ahubwo we akishakira kuba yazabona uburyo ubwo aribwo bwose bamwandikaho imitungo. Umuntu witwa Suzanne yamaze kuba yabona ko Hirwa atashakaga ababyeyi, ahubwo yishakiraga imitungo, kandi turabizi ko ibi bintu byose n'ubundi ari ukuba bamubeshya. Turabizi ko bino bintu byose nta n'ikintu kizima kirimo. Ese utekereza ko Suzana uru rugamba arimo kurwana, utekereza ko Suzana iyi ntambara akomeje kuba yarwanirira Fabiola atazi ko ari na mama we, utekereza ko azayitsinda? Ndagira ngo mwebwe mube mwambwira. Ese ubona Fabiola, ko tubona ahaye Manzi uburenganzira bwo kuba yandikishaho imitungo ze zose akazishyira kuri Hirwa, urabona iri kosa ryo bakoze batazaryishyuza ubuzima bwe bwose? Mutoni umugambi we ukomeje kuba wagenda nk'ukuntu abishaka. Mutoni ibyo yifuje umunsi ku munsi biri kugenda bicamo gake gake. Ese urabona noneho Manzi namara kuba yandikisha imitungo kuri Hirwa biraza kuba byagendutse? Uratekereza ko iki cyemezo cyafashe kuba yandikisha imitungo kuri Hirwa atazakishyuza ubuzima bwe bwose? Guys, murabizi ko kandi twe tubakunda. Ndagira ngo mube mwambwira namwe ukuntu muba muri kwiyumva kuri filime yacu Tales of Love. Ese uratekereza uyu mugabo waje wa Mutoni atagiye kuba yarikora hano kwa Manzi? Ese urabona Suzanne intambara azayirwana akayishobora? Ese urabona Mutoni ndetse n'umukobwa we Hirwa nimara kuvumburwa bazakorerwa iki? Guys, murabizi ko kuri batinda amagambo, murabizi ko ibikorwa aribyo dushyira imbere. Icyo mbasaba, nimwe mwageze hano kuri iyi channel, ntugende utabanje wakanda kuri button subscribe, maze tujyane ibiganiro byose badutegura umunsi ku munsi kuri filime yacu Tales of Love. Ikindi ngusaba no kuba watanga ibitekerezo, tukajyana mu bikorwa byose filime yacu Tales of Love. Nawe rero twongere duhure ku yindi episode kuri cya filime yacu Tales of Love.